benshi hari abafungiwe si gufungwa na prayer houses gusa bambuwe ubuzima bugatozi bagahita bimura ibikorwa byabo online bazi yuko aho ngaho wenda ari ahantu ubutabera cyangwa amategeko atabageraho ariko bageraho ntabwo ari ibikorwa byemewe kandi turi kubihagurukira ku buryo nabo bagendera ari abemerewe gukora navuga by'amadini byo kubwiriza online bakabikora mu buryo bwemewe n'amategeko n'amabwiriza ariko abandi batemerewe nabo bakabihagarika. cyane ndi Mignone Kabera nkaba ndi umushumba mu itorero ryitwa Noble Family Church riri mu mujyi wa Kigali ndetse n'umuryango wa Women Foundation. Presentation basorejeho bagaragaye ko hari ishusho igaragaza yuko imiryango ikora mu buryo butemewe n'amategeko y'amadini n'amatorero ikigaragara nibwo mwakwemera ikigaragara bavuze ko hari yafunzwe ariko bitutse nuko yakoraga prayer houses ariko zitujuje ibisabwa ariko bakaba baratanze amahirwe yo kugira ngo abantu bakore compliance abantu binjire kandi ariko nanone abantu bi-inspect ubwabo. Reka tuvuge ngo niba wenda mfite paroisse umuntu afite paroisse 1000 ashobora kwigenzura giti ki akavuga ati ko paroisse 1000 zirakenewe ese ngize eshanu cyangwa se nkagira 10 ariko zikora ibikwiriye zikora ibintu binoze hari icyo naba ese nshoboye gukora 50 se hari icyo byaba bitwaye akaba wenda kwagura aho umuntu akorera aho wahurizaga abantu 100 ukahuriza 300 ariko umuntu akabasha gukora ibintu binoze. Yego mwatangiye applyinga kuko bagasa ya wenda applyinga buri organization ifite kugenda ya applyinga biturutse wenda nuko biteguye. Yego murakoze nitwa Shehe Mushumba Yunusu nkaba ndi mufti wungirije muri Rwanda Muslim Community ukaba ari umwe mu miryango ishamikiye ku myemerere ariko by'umwihariko ya Islamu twatumiwemo n'urwego rwa RGB muzikari narwo rutureberera ariko tukaba twaje hano ku mahugurwa yo guhugurwa ku kijyanye n'ubugenzuzi ku by'imitungo cyane cyane ko dufite n'urwego rwashyizweho ruri munsi ya Minecofin rwitwa FIC ni ukuvuga ngo ni Financial Intelligence Center nibo badutumiye cyane cyane ko mu iteganyabikorwa ryabo bavuze ko uyu mwaka wahariwe amahugurwa. Natwe turi muri iyo njyana nk'iyindi miryango ishamikiye ku madini twaratangiye icyari kigoye kugira ngo imisiti yongere ubwo ndavuga iwacu imisiti yongere ifungurwe cyari cyo kubona ibaruwa y'imikoranire mu turere. Icyo ngicyo kugira ngo bigereho hari ibintu bigera kuri 6 twasabwaga harimo nk'imikono y'abagusinyira muri buri karere harimo kujyanisha ibikorwa by'iterambere ubanje kureba muri NST2 y'igihugu n'iterambere ry'igihugu. Ibyo rero ako kazi twarakarangije n'imikono twamaze kuyegeranya ubu igisigaye ni ukubisubmitinga binyuze mu irembo no mu rubuga twafunguye. Ikindi cya kabiri twasabwaga ni uriya muntu ugiye kuyobora urwo rusengero cyangwa se uwo musigiti byasabaga ko agomba kuba ari qualified afite impamyabumenyi ya bachelor's degree mu masomo y'idini cyangwa se mu yandi masomo ariko agafata amahugurwa angana n'amasaha 1200. Twebwe iwacu ubu ngubu byagaragaye ko tutabona abayobozi bajya mu misigiti yose yafunze cyane cyane ko yari 323 mu gihugu cyose bujuje ibisabwa ntabwo bari bageze ku uwo mubare nta nubwo bari bageze no ku cya kabiri cyabo. Twahise twiyambaza rero ubu buryo bwo kuzahugura abandi bafite impamyabumenyi mu yandi masomo tukazabaha ya masaha 1200. Ubu rwose turi kubikoranaho na Islamic University yo muri Uganda baradusuye twakoze ama workshops twaraganiriye twemeranya ku mirongo n'ibigiye gukorwa ku buryo tariki ya mbere z'ukwezi gutaha ku Kwakira tuzaba dutangiye iyo mirimo yo guhugura abazayobora umusigiti. Mwaramutse neza ndi Reverend Julie Kandema n'umuyobozi wungirije w'itorero Presbyterian mu Rwanda
ni itorero rimaze iminsi muri iki gihugu imyaka irenga 100, rikaba rifite za presbyteries zirindwi mu gihugu hose, kandi zose ziba ari nazo ni presbyteries ziba zigenga zikora umurimo muri ibyo bice. Murakoze cyane. Izi nyigisho zikenewe mu buhe buryo? Izi nyigisho rero zijyanye no kwirinda iyezandonke ni inyigisho zikomeye cyane kandi zikenewe mu bihe byose, cyane cyane ko amatorero ndetse n'imiryango ishingiye ku myemerere irabikeneye cyane, kuko dukorana n'abantu batandukanye, abafatanyabikorwa batandukanye, bamwe b'abanyamahanga, abandi se bakorera mu gihugu. Biba ari ngombwa gusobanukirwa ibi bintu ko amafaranga yose abantu bakira atari amafaranga mazima. Hariho amafaranga ashobora kuza ahisha ikindi kintu, ashobora guhungabanya umutekano w'abantu. Umuntu iyo amaze kuguha amafaranga burya ashobora kugukoresha icyo ashaka. Ni muri urwo rwego rero umuntu akwiye gusobanukirwa ibyo bintu, ugahitamo ayo wakira, kuko ni amafaranga aje kugirira umumaro abanyarwanda, ariko aje no gukomeza kwimakaza umutekano w'abanyarwanda. Rwanda ni hafunze insengero zingahe mu myiteganyirize kugira ngo namwe zizafunge? Urakoze cyane. Insengero zafunzwe ntabwo ari nyinshi, kuko hari izikora nizo nyinshi. Turabishimira Imana, dukorera mu turere twose 30 tw'igihugu. Ubwo rero hose hagiye harimo izifunguye ariko n'izifunze, kandi twemeza ko zari zikwiye gufungwa zimwe na zimwe, cyane nka biriya batubwiye bijyanye n'aho gusengera haba hatujuje ibisabwa. Rero abakirisitu bafashe iya mbere mu kubyuzuza, turafatanya turabyubaka. Ubu hari insengero ziteguye gufungurwa. Dushimira rero uburyo bwashyizweho bwo kunyura ku irembo tukuzuzamo dusaba ko badufungurira. Abantu bacu rero babigeze kure, turabishimira Imana cyane uburyo iyo mikorere ndetse na communication n'inzego zidushinzwe cyane urwa RGB bigenda neza cyane. Murumva nyine twebwe kugira ngo ube umupasiteri ugomba kuba warize theology. Ni ibintu nasanzemo bimaze imyaka myinshi, kuko nababwiye imyaka 100 irenga. Kugira ngo ube umupasiteri uhabwe ubushumba n'ubundi ugomba kuba warize ku rwego rwa lisanse cyangwa ufite degree. Ni ibintu rero twahanini bitaturebaga, ariko aho bitureba ni uko dufite paruwase nyinshi zigenda zivuka. Bisaba rero ko n'ubundi twigisha abantu benshi, ariko dutuye tubigisha n'ubundi muri kaminuza y'abaprotestani mu Rwanda n'ubundi itanga degree. Dushimira Imana n'uruhare rwayo mu kwigisha n'abashumba bo mu yandi matorero muri iki gihe. Ibyo byose ni uburyo Imana yagiye ishyiraho, ariko n'igihugu cyacu cyagiye gishyiraho kugira ngo ibyari ibibazo bikemuke, bibemo ibisubizo byiza. Murakoze muyobozi, mwatumije by'umwihariko abanyamadini n'amatorero n'iki gihangayikije cyatumye mubatumiza ya leta arizo NGOs, kugira ngo turebe ahari risk kuri icyo kibazo cy'iyezandonke no kurwanya gufasha iterabwoba. Impamvu y'ibyo ngibyo nuko hari politiki nshyashya yo kurwanya iyezandonke n'iterabwoba no gufasha ibikorwa by'iterabwoba kubirwanya, kubera yuko nk'imiryango ishingiye ku myemerere by'umwihariko ni imiryango ihabwa amafaranga yose, finance zayo ni mu buryo bwa cash. Ibyo ngibyo rero bizamura risk yuko aya mafaranga yakoreshwa mu buryo butemewe n'amategeko bw'iyezandonke cyangwa gutera inkunga imitwe y'iterabwoba. Nk'uko byagaragaye mu bice byinshi byo ku isi, imiryango ishingiye ku myemerere isanzwe ijya ikoreshwa n'imitwe y'iterabwoba cyangwa n'abandi bantu bari mu gahunda y'izo z'iyezandonke. Twagira ngo dukore ubwo bukangurambaga kugira ngo tubamenyeshe iyo politike, no kugira ngo dutangize gahunda ya training kugira ngo abajya muri bamenye control mechanisms bashyira mu miryango yabo. Hari isesengura byakozwe na RGB ryagaragaje yuko imiryango ishingiye ku myemerere ariyo ifite highest risk y'iyezandonke, kubera ko amafaranga yabo nk'uko twabivuze ari cash. Niyo mpamvu twagira ngo twumvikane byerekanye ko hari abafite control mechanisms, bafite mu miyoborere yabo, bafitemo financial management ihambaye, ariko ugasanga ntabwo biri across the board, ntabwo bose babifite. Twagira ngo tubasabe kugira ngo d'abord tubamenyeshe iyo politiki ya leta bayimenye, bamara kuyimenya tubasabe gushyiramo
gushyira imbaraga mu gushyira izo mechanisms mu miyoborere y'imiryango yabo no kugira ngo batangire babe aware y'icyo kibazo y'izo risk kugira ngo noneho na standards z'igihugu zibagereho. Nicyo twabasabaga. Twemeranyije yuko hazaba training, hazaba national awareness campaigns kugira ngo tuzakomeze mu bufashanye dukorana kugira ngo tugabanye iyo risk iri mu miryango ishingiye ku myemerere. Presentation ya nyuma mwagaragazaga ko batari no kwapurayinga ngo ya amatorero cyangwa amadini yafunzwe yongere yuzuze ibisabwa, murongera kubivugaho iki mubasabye nanone? Presentation ya nyuma yabaye yari kugira ngo nuko muyizi RGB n'imiryango ishingiye ku myemerere duhora tugira izi engagements, duhora duhura tukaganira. Hari irindi sesengura ryakozwe ryo kureba imikoranire y'imiryango ishingiye ku myemerere y'amadini. Tukagenda tubona ibibazo byagiye bigaragaramo ari byo kutubahiriza amategeko n'amabwiriza. Nabyo byatumye hari izifungwa mu mwaka ushize, hakaba hari n'izo zagiye zigaragaramo ibindi bibazo byo kutubahiriza gahunda za leta. Hari imiryango ishingiye ku myemerere n'amadini atemera gahunda za leta nko gukingira, gahunda yo gukingira ukabona barayamaganye, gahunda yo kwitabira ibindi bikorwa, umuganda, kunywa amata, ibintu ubona kandi bigira ingaruka mbi ku baturage no kubabagana. Ibyo byagiye bigaragara mu madini amwe n'amwe. Hagenda hagaragara n'ibindi bibazo by'irondamoko n'irondakarere n'uburiganya byagiye bigaragara nabyo. Twarabibaganirije, abagiye gukora assessment twarabibaganirije, ariko kubera ko duhora dukomezana na dialogue, dukomezana ibiganiro, niyo mpamvu twanabigaruye hano. Tukaba tumukongera no kubakangurira kuzuza ibisabwa n'amabwiriza n'amategeko kugira ngo abafungiwe bazafungurirwe. Niba numva neza uvuga musa n'urusengero cyangwa se prayer house yujuje ibisabwa muri tari kugira ngo babone kongera gukora uko yarinze. Yego, no kubibutsa no kubakangurira gukoresha imbuga nkoranyambaga dufite, ari izo platforms dufite nka Irembo, bashobora gukora application zo kugira ngo bafungurirwe nimba barujuje ibisabwa. Ibi ni ibiganiro dukomeza n'imbogamizi baba barahuye nabyo zo kuzuza ibisabwa, tukaba twanabiganira naho tukumvikana uko twafashanye kugira ngo ama prayer houses yose abagendera mu murongo w'amategeko, abakurikiza amategeko, anakurikiza ibisabwa n'amategeko n'amabwiriza. Abimurindiye ibikorwa byabo online nyamara bari barafungiwe, bo murababwira iki ingamba mufite? Abo ngabo ikibazo cyabo kiri kwigwaho kandi kizafatirwa ingamba zikomeye, kubera yuko hari abagaragajwe ko bafungiwe kubera impamvu nyinshi. Hari abafungiwe si ugufungura na prayer houses gusa, bambuwe ubuzima bugatozi bagahita bimura ibikorwa byabo online, bazi yuko aho ngaho wenda ari ahantu ubutabera cyangwa amategeko atabageraho, ariko bageraho. Ntabwo ari ibikorwa byemewe, kandi turi kubihagurukira ku buryo nabo bagendera ari abemerewe gukora ibikorwa by'amadini byo kubwiriza online, bakabikora mu buryo bwemewe n'amategeko n'amabwiriza, ariko abandi batemerewe nabo bakabihagarika. I have one more question. Yes. Have there been any cases in Rwanda where faith-based organizations are linked to terrorism or money laundering? This national risk assessment was about just assessing the level of risk. It's not about individual cases. So if you look at faith-based organizations, they are more at risk because the financial transactions are cash-based, and they also receive donations from outside of the country. These places are more at risk for money laundering and financing of terrorism. It's not about particular cases. It's about putting in place these control mechanisms and making religious leaders aware of these risks so they can strengthen or even put in place these control mechanisms. We advise FBOs to strengthen the mechanisms that are existing, the financial control mechanisms, the accountability mechanisms, and to regularly attend these training sessions, because we will continue to have them. The Financial Intelligence Center and the Rwanda Governance Boards, we are all at their disposal to better equip them with tools to be able to address these risks. And so we advise them to always take a risk-based approach,
on their financial transactions, transparency, accountability, and to follow the laws and the regulations and the policies. So far, we have not had a satisfactory number of applications. It looks as though some of the applications we've had are people testing the system to see if it works. We've had some applications and they're being assessed. Others are incomplete applications. So I can't give you figures right now, but we are receiving numbers, and most of them are actually currently busy complying. There are some requirements, for instance, an occupation permit for the building that requires sometimes for the occupation to be deemed fit for purpose. There are signatures that they need to get for community support, evidence of community support, and they're gathering that. Some of them have already managed most of the requirements, and they're just catching up on the others. It's a continuous assessment. If there is a need for regulations, they will be issued. But currently, the law as it stands requires these individuals to register as faith-based organizations. The reason why they're moving online is they believe that online is a lawless place, and that is not true. And that is something that is a message that we are putting across, that we will be assessing this online preaching, and all those that are found to be in contravention of the law, that are not following the law properly, will be prosecuted in accordance with the law. It's not that much. Many of them are actually have no issue with complying with this. It's about evidence of community support. Do you have people who will come to you to your church, or are you opening this just as a? We're trying to discourage anybody who would open a church for any other purpose than to preach the good word of God. We've seen people opening churches as a business endeavor. So if you do not have the community that is supporting you, that is aware that you're coming into their community to preach and to organize community benefit programs and actions, then are you fit to be doing this? Those who already let's not fail on this question. those who already complied with regulation. Yes. What happens after that? Okay, so the regulations have a compliance period of 12 months for the ones that are open and that are functioning, because we have some new